nje kubabwira ibya Sadeke. Twari turi hafi ku mupaka wa Gisenyi ariko ahegereye Goma. Ubwo aya ni amashusho ubwo Sadeke yatahanaga ibikoresho byayo nyine birimo intwaro ndetse nayo itaha. Hano ubwo nyine batwaraga amato y'intambara, ko bateganyaga nyine ko ikivu kizabafasha mu rugamba bazagira ubwato bw'intambara. Batwara ibifaru ndetse n'imbunda zikomeye cyane na za mbunda ntoya, ariko byose nyine babipakiye bigenda byonyine ariko biherekejwe n'abasirikare. Amashusho yafashwe ubwo twari duhari nyine hano kuri La Corniche hafi y'umupaka w'u Rwanda na Congo. Abasirikare ba Sadeke bagiye mu byiciro ariko ntago bagiye bose. Hagiye bamwe icyiciro kimwe ariko giherekeje intwaro zabo. Niko byagenze rero ubwo twari turi hano ku mupaka wa Goma w'u Rwanda na Congo zitunyuraho. Tubereka amashusho nyine ukuntu byari bimeze. Dore n'aya ngaya murabona uko byari biteye batambuka bava hano i Goma binjira mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse twanakomeje batunyuraho turi mu Rwanda nyine. Wumva twavuyeyo turambuka gatoya, bari kwambuka bajya mu Rwanda bavayo, banatunyuraho hano bageze mu Rwanda. Amashusho twagiye tuyafata aya ngaya uko mubibona. Batambuka bamanitse amaboko, batambukanye ipfunwe ryinshi, mbese bari bafite isoni ryinshi nk'abantu nyine nk'ingabo zatsinzwe of course n'ibyamwe. Ibi rero byose mubigezweho na Ishimwe Official, tubaha breaking news. Mukomeze mubane natwe kandi turabasaba gukora subscribe, comment na share. Ariko hari andi makuru ariho avuga ko Sadeke bitarangiriye hano nk'uko nagiye mbibabwira kenshi, mvuga ngo baragenda muri Tanzania ariho bikusanyiriza, ubundi bahite baca mu Burundi. Ko baravuga bashaka ko bagomba gusiga uriya mutwe wa M23 nyine uharanira uburenganzira bwo muri Congo, bashaka gusiga ngo uvuyeho. Ubundi niyo ntego bazanye mbere y'uko batsindwa. Bivuze ngo kuko nababwiye baragenda muri Tanzania bongeye bikusanyirizeyo. Ziriya ntwaro zabo bishoboka ko batazazikomezanya muri South Africa n'izavuye muri Tanzania zigumeyo. Ahubwo barongera bahite banyura icyo bita guca ruhinga nyuma mu mugani wa Kinyarwanda, bamanuke bajye mu Burundi. Urumva Tanzania n'u Burundi, n'ubundi Tanzania ikora ku Burundi, ni hafi y'u Burundi. Bajye mu Burundi. Urabona uriya mupaka wa Uvira, kuri Uvira niho bazinjira bagaruka nyine kwataka M23 mu rugamba nyine ruzaruvuguruye rushyashya, mu ngamba nshya ariko mu rugamba rushya. Ubwo niho bazinjira Uvira bagaruke hafi, bari gufata ibice M23 ikontorora bya Kivu y'Amajyepfo bimwe bisigaye, kuko murabizi ko bongeye kubambura utundi duce. Ubwo M23 yamanitse amaboko ikagitanga uduce tumwe na tumwe, ariko haraho igikontorora muri Kivu y'Amajyepfo na Kivu y'Amajyaruguru. Urumva bazinjira muri Kivu y'Amajyepfo ku mupaka wa Uvira bavuye Burundi, baze
bari kwataka mu rugamba nyine mu gitero kivuguruye gishyashya, bazamuke mpaka bongeye gufata Goma nayo bo babyita ngo ni ukuyibohora, bari mu rugamba rwo kubohora nyine igihugu cya Kongo, babyita kubohora Goma yafashe. Urumva bazayifata, ubundi nibwo bazongera kuvuga ngo iyi ntsinzi ni iyacu nka SADC ifatanyije n'igisirikare cya Kongo FARDC. Ubwo nayo makuru ariho, ubundi nzajya mbabwira uko aho bigeze, uko bimeze kose nzajya mbibagezaho.